numvaga ko Kizito ari umuntu ukomeye cyane utakwemera kwegerana n'abanyeshuri ariko byashimishije. Benshi muri iki gihe cyangwa benshi mu rubyiruko bumva ko Leta ariyo igomba gufata iya mbere mu kubakorera ibikorwa runaka. Twebwe nk'urubyiruko rero natwe tugomba kumva ko hari ibintu by'ingenzi twabasha gukorera igihugu cyacu. Ubwo rero twakurikiye ubu butumwa, twasanze ubu butumwa ari bwiza bwatunejereje ndetse abatoya n'abakuru byatunejeje cyane. KNP iratubwira mu magambo special ikintu ufite cyihariye kiruta ibindi nuko bo banavuga mu ndirimbo. Mu gihe cyashize abahanzi nanjye ndimo ntabwo twigeze dufata umwanya nk'uwo Kizito afitiye umunsi, ahubwo yaba byashobokaga ngo bishobotse aho dukoresha ubukangurambaga bwinshi twitwaze n'abahanzi. Uyu munsi rero imbaraga z'umuhanzi nshaka kuvuga hano nuko umuhanzi ashobora gukiza cyangwa se akica nk'uko byavuzwe. Ikiza rero umuhanzi nka Kizito Mihigo uri ku isonga y'abandi bahanzi, ndibwira ko ari imbaraga ubu u Rwanda rufite. Uyu munsi rero duhamya ko abanyarwanda twaciye mu ifuru, twaciye mu ishuri rituma tubona icyo urukundo ari cyo koko. As we don't want a remix of our past. Our past is our past, it never changed. We don't want a remix. Thank you so much. Umusanzu w'umuhanzi n'uwo kubaka abantu. Umusanzu w'umuhanzi, umusanzu w'umuhanzi, umusanzu w'umuhanzi nuze wubaka u Rwanda. I love you Kizito! Twese Amerika n'Uburayi, Asia na Oseanika. Nibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Nitwa Kayibanda Mutesi Aurore, ndi Nyampinga w'u Rwanda 2012, nkurikirana ikiganiro umusanzu w'umuhanzi kuri televiziyo y'u Rwanda. Twahereye icyo dupfana, mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa. Twahereye icyo dupfana, mu by'ukuri ko kiruta icyo dupfa. Amahoro, nitwa Mani Martin. Aba ndi umuhanzi nyarwanda, aba nkurikira buri gihe ikiganiro umusanzu w'umuhanzi kuri televiziyo y'u Rwanda. Amahoro kuri mwese. Muri genocide no mu bindi byago byinshi by'ubwicanyi u Rwanda rwagiye rugira, hari hakwiye kubaho temuhanyaje kuko z'abantu bagaragaza kuko kwemera kwashinze imizi koko mu mitima yabo. Abantu ntibari bakwiye guteshuka kuri uko kwemera k'ubuvandimwe ngo bajye mu bwicanyi. Mubona iyo mugerageje gukora iyo diagnostic, mubona kuriya guteshuka kw'abakristo bamwe na bamwe benshi kwaba kwaratewe ni kubona genocide iba mu Rwanda. Byatumye numva le sens de la croix du Christ, uko nabonye le péché cette fois-ci yigize umuntu. Ndayibona muri genocide, ndabonye icyaha kigize mu rwego kiragenda kirakata kigarura intumbi kigarura imbaga. Ariko ntabwo rupeshe ntabwo ishobora gutsinda la lumière
nishoka nikimenyimenyi nuko izuba ryakomeje kuva mu rwanda tumaze kubona iyo nabi n'ubukana bwayo twashatse amizero kandi nta handi wayashakira atari ukugaruka ku Kristo twarabutatiye nk'uko twatatiye Imana ariko nibwo tugomba gutakira kugira ngo dusohoke aho twajandamye rya tegeko kamere ryazamuwe n'ubu Kristo ukunda Imana ukunde na mugenzi wawe turabyumva noneho kuko twabonye ubukana bw'urwango naho ushobora kugeza mugenzi wawe ariko nawe utabusize ndiwe ndabyumva muri yandirimbo yange ivuga ngo nyuma yo kuba mu mwijima twamenye ibyiza by'urumuri ni nk'ikintu nange sinzi impamvu numva icyo Jenoside yabaye iragatsindwa n'imbi nakaga gateye ubwoba ariko byibura katumye tubona o combien l'amour est cher combien de valeurs chrétiennes yo zibuze nyine habarokaho byatumye abantu wenda barushaho gukomera kuri icyo kintu batakomeragaho cyangwa batatindagaho uyu munsi bakaba noneho twizere bashobora noneho gutemwanya kwemera kwabo ubundi ndashaka kubaza ngo nyuma ya Jenoside nyuma y'i ya 1994 mubona mu banyarwanda ukwemera kwa Gikristo ngo nivuga kwa Gikristo ndavuga abagatolika ariko nandi matorero ashamikiye y'abakristo nayo mubona ukwemera kwa rushijeho gushinga imizi ese ayo matorero kwagenda n'abamenshi kurushaho bishaka kuvuga ko n'ubu Kristo bugenda bwiyongera cyangwa bishobora kuba kirite le culte igenda wende yongera ariko wenda za conviction za ndanga gaciro za Gikristo zishyigikira ubuzunyarwanda zituma umuntu arushaho kuba umuntu ese mubona biri proportionnaire uburyo ayo matorero yongera uburyo se insengero zirushaho kubona kugira abantu uburyo ese mubona mute ukwemera kw'abanyarwanda nyuma ya 1994 hari impamvu nyinshi nacyo dushobora kubisobanura rya ikintu cyabaye muri Jenoside na nyuma yayo habaye ikintu nakwita infragilisation nukoroha byakomeye kubibona ijambo ryabyo mu Kinyarwanda ariko reka mbivuge ni ukugira ubwoba ugutinya guhungabana guhungabana habaye ikintu cyo guhungabana no gutinya hari ukuri n'abantu bashobora kwiroha mu madini bashaka sekirite ahantu yapfunda ahamuha ikizere wenda turaza kubona wenda umwanya wo kubigarukaho kuko burya ukwemeranya ko kugira ikikuranga ariko noneho hariho n'ukwemera guhuzagurika nako kugira ibikuranga kugira ibikuranga niba rero abanyarwanda twaragiye mu Kristo mu bwinshi ntabwo ari negatifu ça répondait à une attente ni wa muntu washaga imana ategereje igihe cyagera akabyumva nubwo hivangamo ibyo cy'inyungu cyo gushaka kugira ahantu barizwa kujya mu bandi kutigunga ubwoba bw'urupfu abanyarwanda batinyaga urupfu cyane burya mukuraguza no guterekera iteka n'urupfu bagaba batinya ku buryo n'abakirisitu memu n'ubu ngubu turimo kuvuga iyo hari ahantu agiye gukirisitu ntibumuhaze akajya gusubira kuri ubwo bupfumu kuri ubwo buri kuri iyo ntuza ariko atavuye hari umuririmbyi wajyaga aririmba mu Rwanda ugomba kuba umuzi ati ukarisitiya ndahazwa no ku ntango ngasomaho sinibe uko uwo ari we muzamurebe neza ariko yavugaga ibintu abona mu bakirisitu icyo kintu cyo kudasobanukirwa neza kujyana ku buryo buvanze ni wa murima w'ingano urimo utaburamo urumafu ariko urumva ko haba hari umurima haba hari n'igitaka biba bishinzemo kigeraho bikaba ari ngombwa ariko bikaba bituze ubukristo rero
n'urugendo n'intera ubwinshi n'ubwiyongere bw'abakristo ndetse n'ubwiyongere bw'amadini ntabwo nzavuga ngo nicyo gipimo cy'ubukristo bwiza mu Rwanda ariko njye mbifata nka une disposition de base kugira ngo ubukristo bushoboke uko burya kuko burya uwaje akakumva wenda akananirwa gushyira mu bikorwa ibyo yumvise aruta utiribaza utiribaza ni ukuvuga rero hari rero njye mbona hariho disposition disponibilité zo kwakira no kumva ubukristo ariko bigasaba ko hagenda hahinduka uburyo bwo kubwumva uburyo uzi ikintu kigisha ubukristo rero uburyo ubukristo bwigishwa n'ibintu bibiri twigiye tutigeze duha agaciro gakomeye kandi gakwiye ijambo ry'imana iryo turarizi turarisangiye twese uko ayo madini yose yavuga noneho n'ubuhamya bw'imibereho icyo gituma buryo muri kiliziya gatolika dukunda gushyira gusa ku batagatifu andi matorero adakunze kwenda gutindaho cyane ariko icyo tubitindiraho ni iki ni uko ivanjiri nyayo niyanditse mu buzima bw'umuntu burya mutagatifu Jerome yafite icyo yitaga ivanjiri ya gatanu yavugaga amavanjiri ane akavuga n'ivanjiri ya gatanu ivanjiri ya gatanu rero c'est le témoignage des chrétiens et surtout des martyrs cyane cyane abamartiri ari nabyo tuzibuka ku munsi w'ejo ejo n'umunsi w'abatagatifu bose ni ukwerekana ko ivanjiri yumvikanira ijambo ryayo ububasha bwa roho mutagatifu ariko iyo ubona umuntu uyikurikiza wumva irushijeho kukwegera wumva irushijeho kukunyura ukamenya noneho n'uburyo nawe ushyiraho akawe ibyo rero mu Rwanda iyo disposition irahari ariko urugendo rwo kugera ku bukristo nyabwo ruracyari rurerure la purification de notre croyance hari ikintu binyibukije muri jenoside cyangwa no mu bindi bihe nka biriya by'akaga by'intambara se by'itotezwa abantu bamwe na bo bafite ukwemera bagira ikintu cyo kwivumbura kwivumbura kuri kiliziya se kwivumbura ku mana bavuga hari n'abavuga batari ku iyo mana ibahoze yiza kubibaho cyangwa idukunda ntiyari kubitwereka ikadutabara cyangwa ikaturinda kuzira ubusa uko kwivumbura kuba kwinshi igihe kujya kunangibutsa ijambo yezu yavugiye ku musaraba avuga ngo ndahawe icyatumye untererana n'iki asa nk'aho nawe ari touché par cette souffrance imenuma noneho ukanabona ko mu gihugu nk'aba cy'abayahudi naho malgré que imana ariho yahisemo kugira ngo naho intambara za Israel na Palestine intambara zamaze igihe cyane kuriya kwivumbura kw'ibyago bigwirira umukristu wemera kandi wizeye kugira ngo kutabaho uko kwivumbura la souffrance chrétienne twayihe essence ese umukristu yarakwiye kwakira atakababarahura nako katamuturutseho buriya rero urakomoza ku kintu gikomeye cy'ubukristu n'imibereho ya muntu kandi iryo jambo Yezu yavuze mana yanjye icyatumye untererana n'iki buriya se toute l'expérience du peuple d'Israël yahuzaga ushobora gusanga ku bakunda gukoresha za zaburi rebusome kurusha ukunda kuzikoresha izo situation zose uzisangamo usingiza Imana uyituka uyitonganya uvuga uwivumbura ko yamutereranye ariko akivumbura yasanga noneho sinzi niba barabonye hari ibintu tujya tuvuga mu kinyarwanda ngo babwiye umwana ngo akubite uwo yanga akubite uwo akunda iyo umwana agiye gukubita bamurakaje uwo yihutira gukubita ni nyina kuko bazi yuko ari we uri bumwumve utari bunamwihorereho ahubwo amufata akaba akagira iriya jambo Yezu yavuze iyo souffrance niyo atwereka ariko noneho hari n'indi jambo icyo iyo twararyumvise n'uyu munsi mu isomo rya mbere niba ari Paul mutatu yandikiye abanyeroma umutwe wa munani umurongo wa 31 kugeza 39 nabifashe harimo ikintu gikomeye Paul mutatu avuga avuga ngo ni iki kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana iyo yadukunze ikageza ubu dutangira umwana wayo ngo adupfire ku musaraba avuga ati gutotezwa se
inzara se inyota se amakuba ati byo byose nabiciyemo ngatsinda kakahava kubera Kristo uri hafi yanjye urumva ibyo iyo ni fase y'ubukristo umuntu atagomba kwibagirwa nduko ubukristo si umunezero gusuhoraho ntabwo ari umunezero uhoraho hari ibintu tugomba kumenya bikorwa na structure de notre société y'abantu le péché est là naho wowe wakicuza icyamugenzo ikizakugira ingaruka kuko cyane cyane ni bya ramification d'imare du péché c'est terrible ibonye ukuntu bigenda bihererekanya mu rubyaro mu bana mu ma société mu mibereho y'abantu mu bana y'abantu ubwo ukavuga ngo kuki Imana ntakikora buriya rero Imana ifite uko iteye ni nacyo gitumye dusaba gukora nkayo uwakosheje ntiza ngo yice ntiza ngo ikubite irategereza uwo bishe ntiza ngo imuzure iramwakira ifite aho imujyana yamugene imyaka yose yagenderamo iyo agenda akagwa mu biganza byayo nkunze guhura n'ikibazo gikomeye cyane cy'abantu bakuramo inda n'urugero nguhaye akuramo inda y'abakobwa cyangwa se y'abagore cyo ndetse infidele akase ubundi icyo cyaha ni cyaha reserve ariko iyo mbonye umuntu aza ikizwa n'umwepiskopi niwe wenyine ufite uburenganzira bwo kubigiha solution cyangwa se akayihuwa yatumye icyo ni ahantu nigira cyane ikintu cyitwa impuhwe z'Imana zitambutse ibyaha dukora icyaha gikomeye umuntu ashobora gukora ni ukwica undi icyo cyaha gikomeye ntabwo nzi niba abantu babizi cyangwa babyumva ariko iyo ubonye circonstance uwo muntu abikoramo ntungurwa no gusanga atari we premier responsable w'urupfu rw'uwo mwana ahubwo ba responsable bari hirya kure ababyeyi batamufashe neza cyangwa se barangaye bacitswe cyangwa se umugabo wamuhemukiye yamusezeranye ibintu azamukora ntabikore cyangwa ibyo byose ibyo byose ukaza kubona ukabona wa wundi wakoze le péché matériel responsabilité ye ni ntoya par rapport y'abandi bari inyuma ariko sosiyete ntibyumva iteka dukundana ubu ngubu ikintu rero ngiye fasha kurunda bavuga ntibabize ati uriya mwana yarapfuye kandi yari intungane abanyabyaha barasigaye bose ubwo ari intungane nawe mukunde kuko uracyafite igihe cyo kumukunda nawe azagukundisha ku Mana ubu nicyo wakoze ugarukira Imana ubashe kumva ubugari n'uburemere bw'impuhwe z'Imana ebye ku Mukristo nibyo ngibyo nyuma ya jenoside nyuma y'ibi bikomere byose twasigaranye nyuma y'ihungabana ritandukanye ari naryo rituma habaho kwa kujarajara twavuze gushakisha umuntu apfunda ipfunsa ahantu hose abantu rimwe na rimwe bakora ibintu cyangwa bananirwa no gukora kuko ari nk'urubyiruko rwinshi nyuma ya jenoside rwana niwe kwiga kubera wenda kuvuga ngo ese ubundi ndabikorera nde ese ubundi nda ayo manota ubundi ko mfite birote nagiye kuyereka umuntu ndayereka nde nyuma yayo kiliziya nk'umuryango w'Imana urimo abo bantu bose bagize ibyo bibazo nyuma ya jenoside kiliziya yagerageje gukora iki kugira ngo hari ibikorwa kiliziya yagerageje gukora kugira ngo isane imitima kugira ngo abanyarwanda bongere ubumuntu bwabo bwongere busanwe none ku muntu ku giti cye muri we ariko noneho no mu mibanire n'abandi kiliziya yakoze byinshi kandi ntabwo bihagije kuko uburemere bw'inabi hari n'ubwo niyo kiliziya bwayisumbaga ariko ibyo yakoze kandi igikora icya mbere ni ukubasha kumva ko iyo kiliziya urimo nk'umuyobozi wayo n'abakirisitu muyigize uri imbere y'abantu batwaye ibikomere ibyo ubwabyo wabyumvise niho uhera ukaba washobora kugenda ufasha wa muntu kubasha kumva ibikomere bye kubasha kubitwara no kubona abandi bamufasha kubitwara aho niho hantu hakomeye buriya hari ibintu byihuse cyane kubaka amazu gusana amashuri
gusubizana mu mashuri byo ni ibintu bikorwa byihuta bitwara n'amafaranga menshi ariko hari ikintu gitinda ni ugusana imitima kuko gusana imitima si ukubwira umuntu disikuru nshobora kuza nkayikubwira isaha imwe cyangwa se isaha makumyabiri nibyo tunakora mu kiliziya ariko urugendo umuntu agenda kuko ushobora no kumara kwigisha umuntu mu kiliziya yasohoka yagera imbere y'umuryango akahura na za kontoro temoanyaje zikamusubiza hasi ibyo bavuze bigakubwa na zero ntabwo bituma umuntu agomba kwidekuraja ugomba kongera ugatangira buriya rero la kimwe mu bintu kiliziya gatolika ikora neza tunagiraho n'umwihariko burya abantu badakunze no kumva cyane cyangwa usanga nk'ibitakara mu myemerere mu mikorere yabo buriya ni isakaramentu rya penitensiya kuko penitensiya wegera umuntu n'ibibazo bye n'ibikomere bye noneho ukamufata nk'umuntu uri aho ibyo ni umurimo ukomeye wihariye wa kiliziya gatolika dufite muri uru Rwanda ni ukuvuga ngo ntabaciye mu ijambo ni ukuvuga ngo mu isakaramentu rya penitensiya cya kiganiro kirimo confiance kirimo icyizere kandi gishobora gufasha mu gukiza ibikorwa cyane kuko icyo gihe ndacyo abazashaka umuntu umwumva ariko noneho ukamuka wa muntu umwumva amugeza ku Mana noneho akanagufasha noneho kumva wa musaraba n'uburyo bwo kuwutwara icyo ngicyo ni ikintu kiliziya gatolika igomba gushyiraho umutima igakora ariko buriya rero noneho kunga abantu burya ntabwo nigeze nemera ko igikorwa kimwe gihagije ni byinshi hari ibintu bigomba kuba konkura hari ukwigisha hari uguherekeza umuntu usana umutima we ku giti cye bwite hari uguhuriza abantu hamwe mu masosiyete bakagira ikintu bakora kibabyarira inyungu gituma babasha kubaho gituma babasha kuramuka hari ugukora amashuri abantu bakajya mu mashuri abana bakiga bakabana bakagira hari iterambere mu ngeri zitandukanye ntaho kiliziya iba idahari muri ibyo bice byose uko bingana nta kintu rero kigenda cyonyine igiteka kijyana n'ibindi byinshi nyina wa jambo uri izuba Musenyeri Simaragidi Mbonyi Intege namubajije umwanya Bikira Mariya afite mu kwemera kw'abakristo umwanya afite muri Kiliziya Gatolika n'ubutumwa bwihariye yatanze ikibeho mu mabonekerwa yahabereye mahoro nyina wa jambo uri izuba yarasiye mu Rwanda ikibeho bikabonesheza isi yose mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na rimwe hano mu Rwanda habaye ikintu kidasanzwe ikibeho muri Nyaruguru bamwe mu bantu baho bavuze ko babonye Bikira Mariya umubyeyi wa Yesu bavuga ko yavuze ko yitwa nyina wa Jambo hashize imyaka 20 Kiliziya irabyemeza ivuga ko koko habaye ibonekerwa iribonekerwa tuzizihiza mu kwezi gutaha muri uku kwezi kwa 11 tugiye kwinjiramo tukageza isabukuru yabyo imyaka 32 nagira ngo turiganire ubundi ibonekerwa mbere yo kuvuga iry'ikibeho gusa wende ibonekerwa ubwaryo risobanura iki muri kiliziya ese ni ibintu kiliziya iteganya mu mirongo yayo y'ukwemera ibyo ngira ngo bita dogme de la foi mu mahame ishingiro y'ukwemera sibonekerwa ni kimwe mu by'umukristo gatolika akwiye kwemera nk'ihame cyangwa se ese ibonekerwa kiliziya ryo irifatite muri rusange nk'umuntu wakurikiranye amabonekerwa y'ikibeho seko n'undi yavugaga no muri kiliziya twayumvaga ku buryo butandukanye ariko kuba byarabaye hafi yacu tukabyegera tukabyumva amabonekerwa nta na rimwe kiliziya yigeze ivuga kwishingira ukwemera kwayo ku mabonekerwa ahubwo amabonekerwa ashingira
ku myemerere ya kiriza nayo n'ubuhamya rero eh n'ubuhamya en fait yamubarekereza seko ni ya vanjiri ya gatanu nakubwira eh ntabwo ari ivanjiri aho ngaho naho amabonekerwa ni ikintu urabona nko muhari ya ikibeho ku bantu batatu kize yahisemo ko aribo yumva message yabo ari authentique hari abandi bageze kuri 18 bari barimo itigeze yemera nta mpamvu ivuga ko ibahakana ariko ivuga ko nta bimenyetso bihagije ifite kuba yagenderaho bariya rero kuri batatu ni ukuvuga ko gituma kiriziya ntabwo ivuga ngo nimubemere kuko ntacyo bigishije kidasanzwe mu ivanjiri ni nayo gituma kiriziya yankuraje abantu kujya ikibeho nuko ibyo bigishije ari ivanjiri ya kristo ari inyigisho za kiriziya bashyize begereje abanyarwanda ni nawo murimo burya babikira mariya mu ngoma y'imana ntabwo ari ukuzana inyigisho nshya cyangwa se cyangwa no kuza gusobanura yesu kristo ninde icyo batezeho niki iyo rero umwana abivuga abisobanura ukabona byinjira neza mu nyigisho za kiriziya byinjira neza mu ivanjiri ntagatifu byubaka ubuzima bw'abakristo icyo gihe nibwo kiriziya so prononce ibi bintu ntabwo binyuranye n'ukwemera ariko nta rimwe izavuga ngo ibintu nimubyemere nihame oya ntabwo binyuranye n'ukwemera ni ukuvuga ngo umugaturika utarasobanukirwa n'ibonekerwa cyangwa utararyemera ntabwo rwose ntabwo ntoya ntaho bihuriye rwose ntaho bihuriye gusa ibirimo bavuga ibyo biri mu byo asanzwe yemera ntabwo azabihakana ngo nuko byasubiwemo ikibeho urabona buriya igituma cyane cyane cyahaye n'imbaraga amabonekerwa ya kibeho ni ukuntu byari bimeze mbere ya 94 n'ukuntu byabaye nyuma ya 94 n'ibyahavugiwe iyo ubihuje nk'umuntu wakurikiye amabonekerwa yakurikiye kuva muri 84 kugeza igihe bitangarijwe twagiye tuba frappe ya profesi ya porogaramu ubuhanuzi bwari burimo bakunze kuvuga cyane ku mabonekerwa yabaye kuri 15 muri 82 z'ukwa munani aho bikira muri erekene amaraso yatembaga ibyo bintu ntabwo abana bashobora kubihimba bigasa nk'aho bihanura jenoside ntabwo abana bashobora kubihimba nta ntuza bari bafite iki gihe u Rwanda rwavuga ko ruri mu mahoro naze twarabyumvaga ntubimenye ariko nyuma tubonye ayo maraso tuyabonye n'ukuntu yayasobanuraga l'interpretation yayo noneho n'icyo yasabaga abakristu bakagombye gukora ntabwo cyumviswe nticyumviswe kugira ngo nuko yatangaga iyo profesi bikiramariya ariko akanatanga na moye de prevention inama zatuma inama ariko niya mikorere y'imana isanzwe ntabwo azaza ngo asubusitituye abantu no umuntu agomba gukora akaba responsable ibyo yakoze ariko akaba ari averti uko abantu bagenda bazize ibyo bazagenda imana ntikuzi ntikugena irabakira ifite uko ibagenera imana yakwakira ufite imyaka 2 ufite imyaka 10 ufite imyaka 80 ufite imyaka 90 icy'ingenzi ni uko itagutererana ariko naho sosiyete yagutayo ifite uburyo bwayo bwite yateganije nabyo rero byari mu kintu cyo kuvuga ngo bara byo mugiye gukora ibyo bintu mugiye kwikorera ingaruka zabyo zizagwa ku babikoze ariko abandi ni abanjye ndabazi mfite uko nzabagira yeza afite uko azabakira afite uko azaba ibyo bintu byose twagendaga tubibona imabonekerwa rero ntabwo ari na rimwe kiriziya yagira obligatoire ahubwo iravuga iti ibivugirwa hariya bikwiye kwemerwa ntabwo binyuranyije n'ivanjiri ya kirisito hari usibye ubwo butumwa bw'ubuhanuzi gusa nk'ubwahanuriraga abanyarwanda ibyago bishobora kubagwirira baramutse batabayeho abakirisitu mu by'ukuri nyabo izindi mesaje bikira mariya yatangaga ikibeho n'izihe ntabwo zifite hano imbere yanjye munsi kubwire zose ariko hariyo iyo mbonamo cyane cyane yagiye igaruka na konverisiyo nimuhinduke iryo jambo rya mbere yohani batisita yigishije
ati nimwicuze nimuhinduke yeze ati nawe n'iryo yaje yigisha nimuhicuze nimuhinduke iryo yarisubiyemo kenshi akongera ati nimusenge isengesho mu buryo bwo kwegerana n'Imana akavuga ati nimusenge iyo message yagiye igarukamo noneho no kwa gati mwitonde hari ijambo bakunze kuvuga ngo ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu maheri ayo maheri turayavanga ukuntu bivangavanga mu muntu ukabona ari umwemezi imyaka itakora ibintu by'abahakanyi sivyo se jenoside yakoze bajyaga kuyikora bambaye imisaraba n'amashapure ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu maheri ugasanga iyo mvangavange yayiduhaga yadusabye kuvangura tukemera uwo twemera tugakora ibyo tugomba gukora iyo mesaje irimo irimo kandi ntabwo yatangirwaga gusa abikiweho yatangirwaga no ku isi yose kuko n'ahandi hose niko bameze niko bumva ntabwo yarebaga abanyarwanda niko bateye hanyuma akagira rero icyo agenda arokomanda sinzi buriya niba warabonye ko muri mubonekerwa y'ikibeho bariya batatu ibyo ni ibintu mbonye vuba ahangaha ni ibintu mbonye vuba ahangaha buriya uzi yuko umwe yitabye Imana ari mu ijuru hamwe n'abazize jenoside bose undi ari hano mu Rwanda afatanya n'abanyarwanda kongera kwiyubaka nyuma ya jenoside undi ari mu mahanga n'afite tuti ni multitude y'abanyarwanda bagiyeyo ntabwo ari we ariko ni Imana izo trois orientations ngewe samatushe nizo tubonamo ini profesi y'ubushake bw'Imana bwa abanyarwanda bagiye kuta ariko gisinzi abatererana mu Rwanda ndahari ari mu mahanga turi kumwe abari mu ijuru turi kumwe tugusabye mana nyir'ububasha n'ubushobozi nuko twazongera tukabonana n'abacu mu bwami bw'ijuru muraho nitwa Patrick Nyamitari umuhanzi nyarwanda nkunda ikiganiro umusanzu w'umuhanzi kuri televiziyo y'u Rwanda kabonesheza isi yose kugira ngo igire amahoro nawajambo urizuba yarasiye mu Rwanda ikibeho kabonesheza isi yose kugira ngo igire amahoro dukora mu isi Imana igenda irudufashamo kugeza ubwo yatwihereye Yesu ngo atubere icyitegererezo ngo atubere jambo rya rurema inawe jambo urizo ikibeho
izuba ryarasiye iwacu kibeho ni naryo ryarasiye Nazareti ibishashi by'urumuri ritanga nibikwire mu Banyarwanda nibikwire muri Isirayeli inawe jambo kuri izuba ryarasiye mu Rwanda ikibeho